Kanjye nari nkajyanye ku isoko. Man, kahiye ewana, kameze neza fresh. Ahubwo se ewana kameze neza. Poromosiyo ewana, kakabora kameze neza ewana, nakazanye. Abakiriya rero bumva ko barya ku muneke, bakira ku mbuto bamaze kurya saa sita ewana, bakagubwa neza. Bakiriya, muze mugure, muze mugure. Natuzanye aka kantu rwose kameze, mukagura umuneke umeze neza. Wa muneke waguraga 1000 nawusize kuri 350, kubera ko ufite ubudahangarwa. Iyo umugabo awuriye abasha gukora neza akazi neza. Umugore waburiye we rero noneho ye baba we, umva ewana, very danje, ni uburyohe. Umuneke waguraga 700 nawusize kuri 350. Nimugure, mugure ewana, ni umuneke ufite. Things say they wise. Mumu man. Ewana inameze neza cyane. Fresh neza, ni umuneke waguraga 700 nawusize kuri 350. Imineke rigabana kabisa, ya mineke imeze neza fresh. Ewa. Iyo muneke kuwugura biba byiza. Imineke ari 700 ariko nayisize kuri 350. You think say they wise. Umuneke umwe kuko ubudahangarwa. Mumu man. Ariko wowe mbwira nture urebe ukuntu iyi mineke wayiriye mushiti wanjye. Urumva? Reba uyu muneke wawuriye bituma umbaze uretse gukoramo bituma ugira ubushake bwinshi. Urumva? Umugabo wawuriye rero, iyo umugabo wawuriye mara yagira ubwuzu agatanga serivisi mu rugo y'abantu nta n'umuntu uki. Umugore wawuriye avuga ati dore umugabo akagira imana. Urumva? Rero ugurira umutware urebe. Umva kandi ugiye kumbarira nyine. Ndakubarira nta kibazo, ngahafate. Mbarira imineke 2400. 2400. Yewe yewe yewe, ndo mukira okay sawa. 2400. Rero ukuntu gutya umuneke wa kizungu ni gucyushya. Urumva? Oh my God. Uyu muneke ufite amasukari menshi mu mubiri. Urumva? Utaza kwica. Abona imineke urabona ko imeze fresh. None se kuri kumbarira imineke yabo? Oya ntabwo yaboze, dore ikibi cy'abakiriya rero ni iki. Iyi mineke ubuke ntabwo ari ukubona. Uyu muneke ni uwa kizungu, araho wigeze uwubona? Uyu muneke ni uwa kizungu, kuba warahiye gutya, uyu muneke ufite ubudahangarwa. Aya yose ni amasukari awurimo. Urumva? Kuvuga ngo uyu muneke iyo umuntu yawuriye abyibuha yumva ikibazo, neza za ndwara zo mu mubiri zirakira. Ikindi kandi umugore wawuriye agira ubushake, agakenera umugabo ku gihe. Wivuga amagambo menshi. Namaze kumva. Wamaze kumva. Aha. 2400 aha. Magana aha, okay sawa. Ubwo iyi ngiyi imaze kuba 700. We do keep quiet. Ibi imaze kuba 700. Ntunyibesha. Oya ntabwo ndi bukwibe buriya rero. Mabuja umuhati mwiza nkawe ariko anti uri na mwiza. Oh shit. Oya reka mubarire imineke. Aha magana. Yari ya 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1500, 1600, 1700, 1900. Urabona ko bimaze kuba 1900. Nose mabuja, hari iyindi mineke rero wabasha kubona yo no hejuru. Hari indi mineke bita nyiragisukari. Nyiragisukari waba uyiziho? Yesu! Iyi nyiragisukari rero, iyi nyiragisukari umuneke umwe ugura 490. I don't want peace. Sibyo? I want problems always. Urumva? Mbarira. Nkubarire. Aha, nawe ubwo imineke uguranyishyura kubera kuri n'umukino mwiza ndanakongejeho ingahe. Uranyishyura 3700. Wetin be this? Wetin be this? Jesus. Mbese hari ikibazo iyi nenga hose? Blood of Jesus. Ariko umva rero, umva ubucucu bw'Abanyarwanda ni ubu ngubu. Ubwo urabona imineke itukuye ku cyari? Ntabwo nagututse gusa nyine ni kwa gucika bw'abantu. Gusa uyu muneke rero ni ukuvuga ngo imineke guke ntabwo ari mibisi. Ahubwo ni guki kubera ko bwa buzungu bwawe. Njye namaze kubibona ko ari mibisi none muranyigije. Burere wasanga ntabwo ubona neza. Basi se warebye neza. Reba neza. Ni ukuvuga ngo iyi mineke ntabwo ari mibisi. Urabona ukuntu yahiye. Urabona urarebye ubona amaso yanjye. Nyine winyumva ukundi aho kwanti tuganire neza. N'ubundi uri umukiriya mwiza. Kandi reka nkubwire. Ningi washyizemo nureba nabi ndayigusiga. Mereza imineke ihiye njye ntabwo ngiye gukora. Ako iyi mineke ya gisukari wawe. Okay, nase urabona imineke atari fresheri. Iyi ngiyi ahubwo ni. Okay, ntacyo. Nkama amafaranga yanjye nkameye. Akira amafaranga. Aha, nureba se. Promosiyo rero umaze ucuruza gute? Wabakiriya ntibazajya. Oya, anti, ugira urugendo rwiza. Mbese wafunguye.